Cyane. Ibindi ndabikubwira mu kanya. Hanyuma hari ubundi butumwa nshaka guha abantu. Wenda niba hari ibihuha bimaze iminsi bivugwa ngo Ebola, ngo ibiki, no. Biriya babeshye ngo Ebola, ngo Ebola. No, ni ubundi burwayi, ariko bushobora kuba bufite ibimenyetso bimeze nk'ibya Ebola, ariko nabwo abantu bakwiriye kwirinda. Wenda RBC cyangwa ku rwego rw'igihugu bashobora kuba bataraduha umurongo ngenderwaho n'ibindi buryo, ariko ndi sûr et certain yuko bidashobora kurenza iki cyumweru bataratanga uburyo abantu bagomba na campaign yo kwirinda ubwo burwayi. Niba babwita, niba ari fièvre hémorragique, niba ari hemorrhagic fever, sinzi uko twabyita. Ubu ni fièvre hémorragique. Urabizi ko igaragaza ibimenyetso byenda gusa nk'ibya Ebola, ariko irica, ariko kuyirinda birashoboka nanone. Aha rero ikirimo nshaka kubwira abantu ni iki: nayo ishobora gufatira mu mibonano mpuzabitsina, ibyo bintu byo gusomana, kwitsiritanaho. Ariko nanone ikibi cyayo cy'abantu bagomba noneho kwirinda kurushaho, twirinde, turwanye iyororoka ry'umubu, kuko umubu uramutse ukuriye, sibyo, ukaza ukarya umuntu ufite iyo ndwara, nawe ukakurya, nawe urayandura, kandi irica pe. Turumvikana? Sinzi niba kugeza uno munsi wa none wakwandikira Dr Sabe, akaba niba hari amakuru abifiteho. Kugeza uno munsi biragaragara yuko iyi ndwara irahari, sibyo? Iyo bavugaga yibasiye abaganga se? Yes, kugeza uno munsi amakuru ahari ni uko harimo abaganga ishobora kuba imaze no guhitana. Ubwo rero uko biri kose, ndabisubiramo, twebwe tujya mu biriyo aho duhura turi benshi, tujya mu nsengero, nimugure twa tuntu two kwisiga tw'umubu, sibyo rwose kabisa. Ndabisubiramo, please, reka turwanye ahantu hose hashobora kugaragara umubu. Tugerageze nanone, niba tugiye ahantu, twisige twa tuntu two kwirinda umubu, cyangwa dukoreshe uburyo bwose umubu utaturya. Wambare wikwize. Kuko iyi ndwara byo cyane cyane igiteye ubwoba si uko yandurira mu mwuka, oya, ni nk'ibi ngibi byose bya mpox. Yo wowe uramutse ugiye gusambana ikagufata, ubwo waba wiyahuye. Ariko hari ibyo udashobora kuba wabyirinda. Umubu ntabwo wawutegeka, ariko ugomba gukora ibishoboka byose. Nibi ndabisubiramo, ubu ni ubutumwa mbahaye nk'umuturage usanzwe, ariko tugerageze tujye muri campagne yo kurwanya uburyo twavanaho ibyatuma umubu wororoka no kwirinda ko imibu yaturwinga, kuko ntiwamenya uwo yaba yarwinze. Ngaho rero. Ubona Dr Sabe nabibona ko nabimuhaye, ubwo aragira icyo abivugaho wenda.